twongeye kubasuhuza nshuti bavandimwe mwese mudahema kwibonera natwe ku makuru tuba tugenda tubasangiza umunsi ku munsi. Reka twizere ko mumeze neza, reka twizere ko icyumweru cyagenze neza, reka twizere ko Nyagasani akomeje kubarinda neza umunsi ku munsi. Turi ku cyumweru rero tariki ya 23 Ugushyingo, aho tugarukanye amakuru menshi cyane nk'uko mumajije kubimenyera. Nahandi tuba twibanda uretse inaha iwacu mu karere k'ibiyaga bigari, ariko cyane dushinga inkokora ku butaka bwo murasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, turebera hamwe update cyangwa se amakuru agezweho ku ntambara ikomeje gusakiranya igisirikare cya leta ya Kongo aricyo FARDC n'abafatanyije aribo FDNB ndetse na Wazalendo mu guhashya cyangwa se guhangana n'umutwe w'inyeshyamba wa M23. Ibintu bikomeje kudogera hariya rero. Uyu munsi turaza kwibanda mu gace ka teritwari ya Masisi, ni mu gace ka Sake hafi ya Nyabyondo. Tugiye kurebera hamwe uko imirwano yagenze, aho aba Wazalendo, FARDC na FDNB bakomeje kwerekana ibitendo bidasanzwe. Bakomeje kwerekana umunsi ku wundi ko ubutaka bw'abanyekongo butazigera buhera cyangwa se buhara. Kongo ni abana bayo kandi biteguye kuyirwanaho kugeza ku musozo, barengera ubutaka bwabo, imiryango yabo ndetse n'igihugu cyabo. Nge ukugeza amakuru ni 6Berry official nk'uko mumajije kubimenyera. Nimba uri mushya hano utarakanda subscribe, nakubwira ngo unkandireho kugira ngo tuzajye turushaho gukomeza kwibanira ku nkuru n'ibiganiro bitambuka hano umunsi ku munsi. Mboneraho no gushimira abantu mwese mudema kutwereka ko turi kumwe, abantu mwese mudushyigikiye ni iby'agaciro, turabashimiye cyane. Mbibutsa ko nafunguye na group yacu ya WhatsApp kugira ngo tuzajye tubasha kubagezaho amafoto n'amavideo biba byaturutse ku rugamba. Mbibutsa ko biba bitemewe kubicisha hano ku rubuga rwa YouTube. Kwinjira muri group rero na pininze link muri comment, uragenda ukandeho n'ubundi leta winjira muri group ku buryo bworoshye tuzajye turushaho gusharinga ibitekerezo bigiye bitandukanye. Ngayo nguko rero katwitangira amakuru yacu, ntago turi mu bitinde mu bintu byinshi. Amakuru ari kutugeraho n'ay'imirwano yabereye muri teritwari ya Masisi mu gace ka Sake hafi ya Nyabyondo. Ni inkundura rero yongeye kuba kuri uno munsi kuri kino cyumweru tariki ya 23 Ugushyingo umwaka w'2025. Abaturage rero bo muri ako gace bavuze ko bumvise amasasu menshi akomeye atandukanye ndetse n'ibisasu by'ingutu byaraswaga mu masaha ya mu gitondo. Ibintu byatumye benshi bahunga ibyabo ndetse bashaka ubuhungiro mu byaro biri kure yaho imirwano yabereye. Amakuru aturuka ku bahatuye avuga ko iyo mirwano yaturutse ukugerageza gutsikamira no kwigarurira bimwe mu bice by'ingenzi muri ako karere. Buri ruhande rukaba rwageragezaga kwagura imbago rugenzura. Nubwo hataramenyekana imibare yabo byahitanye cyangwa abakomerekejwe, haravuga ko inzu nyinshi zangiritse, imirima y'abaturage ikangirika ndetse n'ibikorwa by'ubuhahirane bigahagarara, ndetse ko ku ruhande rwa M23 bahombeye umubare munini w'abasirikare nubwo bataratangazwa. Abayobozi b'inzego z'ibanze barasaba abaturage kuguma mu ngo zabo igihe bishoboka, kwirinda aho imirwano iri kubera no gukurikiza amabwiriza atangwa n'inzego z'umutekano mu rwego rwo kwirinda ko hagira abahitanwa n'ibi bikorwa by'intambara. Kugeza umutekano uracyari muke muri ako gace, aho impande zishyamiranye ziratangaza ko icyateye iyo mirwano ku mugaragaro, bikaba bitegerejwe ko hazakoreshwa inzira y'ibiganiro hagamijwe gusubiza amahoro mu bice byugarijwe n'umutekano muke. Ndetse bari ku ruhande rwa FARDC, ubwo ni Wazalendo na FDNB, bagaragaje intsinzi kuko byarangiye bigaruriye aka gace ka Sake. Ngayo nguko. Ku rundi ruhande rero biravugwa ko inama ya G20 yafunguwe ejo hashize kuwa gatandatu muri Afurika y'Epfo. Perezida w'Ubufaransa Emmanuel Macron yanenze ku mugaragaro igikorwa cyo gukomeza gufunga
ikibuga cy'indege mpuzamahanga cya Goma gikomeje kugenzurwa n'inyeshyamba za M23 muri Burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Yashinjije uyu mutwe witwaje intwaro kubangamira no gutesha agaciro ibikorwa by'ubutabazi humanitaire byari biteganyijwe gufasha abaturage bugarijwe n'ibibazo by'intambara n'inzara. Yagize ati nabonye ko M23 n'abandi bafashe ikibuga cy'indege cya Goma mu maboko yabo batigeze bagira ubushake bwo kongera kugifungura, kandi nyamara leta ya Kongo yamaze kuzuza ibisabwa byose ku rwego rw'ubuyobozi. Macron yakomeje asaba mu buryo butaziguye impande zose zifite aho zihuriye n'iki kibazo kijyanye n'ubutabazi gutera intambwe iganisha ku gisubizo. Aya magambo yavuze ari Johannesburg, ahari hateraniye abayobozi bakuru b'ibihugu ku rwego mpuzamahanga mu nama ya G20 yabereye ku mugabane wa Afurika ku nshuro ya mbere. Ibi byongeye kwibutsa ko itangazo ryari ryaratangiwe i Paris mu kwezi kw'Ukwakira ryavuga ko ateganywa ko ikibuga cy'indege cya Goma cyafungurwa mu byumweru biri imbere kigatangirwa gukora ingendo zigenewe ubutabazi gusa. Icyo gitekerezo cyakiriwe neza na leta ya Kongo Kinshasa, ariko Kigali ivuga ko kitari gikwiye muri uwo mwanya icyemezo ko kizafatwa na M23, ahubwo isaba ko habaho ibiganiro bya diplomasi bitaziguye hagati y'impande zombi. Nubwo ibiganiro by'amahoro biyobowe na Qatar bigaragaza ko hari icyizere ku mapuro, mu by'ukuri ku rugamba imirwano iracyakomeje mu turere twa Kivu y'Amajyaruguru na Kivu y'Epfo. Mu byumweru bishize Macron yongeye gushimangira ko Ubufaransa bushyigikiye byimazeyo ubusugire n'ubwigenge bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, anibutsa ko hari ikibazo gikomeye cy'ubutabazi kiri kwibasira miliyoni z'abaturage bo mu Burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bakomeje kuba mu bwigunge no mu kaga gakomeye cyane. Ngayo nguko nayo makuru twari tugufitiye kuri izi saha. Reka nshimire cyane we twabanye muri ano makuru, nkubwira ngo andi makuru nakagaruka. Kangushimire cyane, mukomeze kugira ibihe byiza. Niba uri mushyano utarakanda subscribe, nyamuneka unkandireho kugira ngo tuzajye turushaho gukomeza kwibanira umunsi ku munsi. Ngayo nguko.